Amafaranga njye ndafite, we afite umugore, nawe afitaga, nabimubwira akabyemera. Mwese murashyiramo ibitekerezo byanyu, mugashyiramo ibitekerezo bizima. Ako se nsaba. Eh? Yabyemera? Iyo barakwishe bariya Ziba! babaga baza Ziba! kwishyuza, wakabaye uriho. Umbabariye, nta kintu na kimwe kibi nigeze ngukorera mu buzima bwawe, ariko nukomeza kwirundiraho amafaranga ntazi aho wagavanye, njye nawe turaguruka. Serivisi nese kuki umuntu ushaka byararangiye, nanavuyeyo byararangiye, kuki ushaka ko nsubizayo amafaranga? Ni uko yaba nsuzuguye uramutse ugashyize muri iyi nzu, ukakagira icyo ugafasha muri iyi nzu, yaba nsuzuguye. None se nibakwicira hano bari abantu, Esira, nibwo uzishima? Niba uri umugore w'umutima w'umunyabwenge, ubu wishimiye gutungwa n'umugabo basuzuguraga bakakandagira uko biboneye? Ako se ninde wagusuzuguye? Niba uri gutekereza ko ari ubwenge wakoresheje kugira ngo ukemure ikibazo cyari gihari, Ikindira. nta bwenge wigeze ukoresha. Uretse gato, kuri kumwe nawe ukiza kukwishyuza hano, ubundi uzi impamvu bataza kukwishyuza? Ndayizi nyine. Ni iyihe? Nabonye amafaranga. Wabonye amafaranga, urabishyura? Mugira neza. Eee, sawa. Kandi ibyo nakubwira Uwo na mbere hose. Uretse gato, uretse gato. Tekereza. Uretse gato, uwo mugira neza rero uri kuvuga, ugenda ufate ukusanye utwo dufaranga twose tw'abo bantu bose bari bakurimo, naho nako ni ibifaranga, ntabwo ari udufaranga. Nurangiza ugenda uyasubize uwo mugira neza, kuko uwo mugira neza ni uwo mugabo twari turi kumwe washyiriwe amadeni, bituma utacyumva induru amanywa na nijoro hano. Ngo uwo mugabo nta mudamu barahuye. Yabonye akazi se, ntabwo akirwa azunguza imyenda. Ejo bundi twarahuye hariya ruguru ari kugenda azunguza inkweto, numva ndamubwira n'inkuba. Yarampamagara abimbwira ngo mwahuye, ngo uramutuka shanga, uramubwira ngo kuzunguza inkweto ngo ntacyo bizamugezaho, ngo ari umukobwa mwiza. Uzi ibyo noneho byamuzaniye kuriya nyine gufata inkweto akirirwa bunga bunga bunga? Yagukubitaniye n'Imana yo mu isi. Nimvuga Imana yo mu isi, wumva umukire, umuntu ufite amafaranga. Aba mukubise iki? Kontara. Kontara bimeze gute se? Noneho wowe ukuntu ukunda Yabaye amafaranga, akazi ko mubwiye umubare w'amafaranga ari gukorera, wavuze induru. Amafaranga agenda gute? N'ubwonko bwawe ntabwo. Yamuhaye akazi muri ofisi se? Mbese ibyo urimo, Nyambo aradukiranye, naza none ntazagura iki gipangu, agure n'ibindi nk'ibi ngibi. Umwana w'iwacu Imana imuhaye umugisha. Ayikurikiza. Umva, none uzi amafaranga Nyambo ari gukorera? Amafaranga angahe? Miliyoni 70. Uvuze? Miliyoni 70. Udufoto twacu. Mo kano kajemo akantu. Ariko iyi foto uramenye ntihagire umuntu uzayibona. Kubera iki? Uteze keza cyane aho kano, dore karapfuye hano ku musazi. Wajya tubireke. Vuga ngo ku buzima bwacu. Vuga. Bwanjye nawe ariko. Bw'abandi mbese ndimo. Ntabwo urimo chérie, ndagukunda. Nanjye ndagukunda. Kandi nta wundi muntu uri hagati yacu. Ndabizi tubitangira byari bigoye nawe kugira ubyumve, wantekerezaga nk'ugamije ibindi, ariko umuryango wanjye. Nta kintu mu mazuru. Mushiki wanjye n'abandi bavandimwe barabizi ko ari wowe nkunda. Mbese ukoze wagira ngo karimo. Nuko nitegura kugashyiramo. Genda gake gake. Kandi umwana wa mbere. Umugome w'umugisha. Stop! Amaguru yasobanye gutya, dore n'imisoko ukuntu imeze. Mwigaraguyemo, murasomana, mwasambaniye mu ntebe. We, wowe, wowe, wowe! James, James, we, we, James, cunga. James. Cunga wowe. Reka chérie. We, we, umva, ndavuze rimwe, kabiri, gatatu, sohoka! Niko imisoko kidapanze neza, mwigaraguyemo ntebe. James. Ndagukubita urushyi aya matara. James. Igeze aho ngaho, ibi birahure, inzoga n'ibiyoga. Inzoga mu nzu yanjye. Wabibonye? Wabibonye? Ibyo byose ni wowe. Ibyo byose ni wowe. Ibyo byose ni wowe. Ibyo byose ni wowe. Ndakumena, ndagukubita. Ndagukubita usare imbere y'akaga. Nta soni. Uyu nguyu ntabwo natuma seba, sinzanatuma. Nakujomba. Ndakubashye. Nakujomba. Ndakubashye. Aha ni iwanjye. Ariko ndamukunda. Nakosa ushaka. Ndamukunda. Rimwe, kabiri, gatatu, mwikorana. Kandi sinzigera. Icara neza wakigwa kiba cy'igicucu gite uruva ari we. Iyi njiji yaje kuri kimwe rugo. Umva nkubwire, Mbare rimwe, kabiri, gatatu, wasohotse. Nanjye ndagira nku Rimwe. Nanjye ndagira nkubarire, James. Rimwe. Ndagira nanjye nkubarire. Kabiri. Gatatu, wanyirize. Wazanye ikibanga, wazanye ikibanga. Bro, ntabwo ushaka kurwanira hano iwanyu. Reka ngende, reka ngende, kuko ntashaka kurwanira hano iwanyu. Ariko uru rugo unamuka chérie, unamuka, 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 unamuka. Uru rugo, buretse nzana iki? Ah, buretse wumve ijambo rishaka kubwira nkagenda. Buretse ijambo rishaka kubwira nkagenda. Chérie, uru rugo rujishe nk'igisabo kandi sinahatereye. Niyo mpamvu nahangana nawe uzampa mushiki wawe. Sohoka we. Chérie, kirarata bezo. Imbere yanjye. Janga, janga, genda, genda. Reka ngende ku neza. Ariko James, Buretse kwanga, buretse kwanga, buretse we. Genda, genda, wowe nibyo washatse. Genda, kanze kukureba. Genda. Arrête, chérie. Genda, genda, genda. Chérie, wirwana aze kwana na musaza wawe yicaye. Birowe cyane. Icara, icara, icara vuba, icara, icara. Nasoni, nasoni, nasoni. Sobanura, ndakubita rero amatama nano ndakura amatama, ndakura, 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 ndagushyingura. Ni iki mutoni? Uva mubwire rero, narakubwiye sinshaka iyi ngegera. Ababyeyi banjye aho bari byatewe n'ingegera, byatewe n'umuryango we. Urumva? Niyo mpamvu nashaka ko iyi ngegera mu rugo rwanjye, kuko ahantu data na mama bari byose byatewe n'umuryango we. Urumva neza? Ureze yombi nakureba ku busa nuko umuteze ingeje nk'iriya. Umva, ibi mbikoze kubera wowe n'ubwenge bwawe buke wacuramye, ufite umutwe utarimo ibintu bizima. Urakomeza mwereke Kasiya mushiki utumva. Reka nkubwire, nkubwize ukuri noneho. Chérie wanjye ararengana, njyewe ngenda gusubirira. Si ubwa mbere mbikubwiye, si ubwa kabiri mbikubwiye. Buri munsi uhora umutoteza, kandi ahubwo niba wakagombye kumusaba imbabazi tukagera tukamusaba imbabazi. Ababyeyi bacu nibo bakoze amakosa, ntabwo bagomba kugira amakosa y'ababyeyi bacu. Amakosa y'ababyeyi banjye? Hanyuma ababyeyi ni ababyeyi banjye, papa na mama. Nta, umva, nta kosa bafite, nabe imbere yanjye, imbere yanjye nabewe, kandi ngomba kubashyigikira nk'uko mbashyigikira. Uri kumva? Nzongera kukubona n'aka gahungu nza. Ahubwo tujye kubasaba imbabazi. Ibi bintu ndabizi ko Imana yo mu ijuru ibizi ibintu uri kunkorera. Soni mu rugo rwa Gusurangira kwa muganga, ahantu hose ungize. Ndaje mpereze niba mwayisambaniyemo. Ntabyo twakoze. Ndagucukurira imva. Bro, ushatse wakwitekerezaho. Hello? Soso. Ndaho. Meze neza. Hari abamenya ko meze neza batirirwa babimbaza ngo ndemeze neza. Wambajije ndaho nabwiye ndaho. Ko nuko nabona ngo utameze neza. Okay, niba uje kureba mushiki wanjye utambuka ari mu nzu. Nkure byari ikibazo. Njyewe kandi? Kuki ukomeza kugira gutyo no kubera iki? Njyewe? Njyewe? Ikibazo. Guteze amatwi. Bwa mbere? Wajya ureka kwigira gutyo. Bwa nyuma. Wajya ureka kwirata. Guteze amatwi. Muke. Koko kugira ngo ugende ujye hariya ukubitwe utukwe utotetswe koko wafashe umwanzuro koko. Kuri uyu musozi wahabuze abandi bakobwa. Umwanzuro narawufashe. Urinde niba ubipfiramo se? Kuki ibintu babipfiramo ni ukubera iki? Koko hari abakobwa benshi kuri uyu musozi hirya no hino, hari abakobwa beza baruta na Sauda. Kubera icyo ushobora gupfira umuntu ugakubitwa ugatotezwa kuri ndi aho mbona bananutse mu maso wabaye gutyo ni ukubera iki koko? Mba nkuririmbiye akaririmbo kugira ngo wumve ko namaramaje, sibyo? Kugira ubone ko namaramaje mba nkuririmbiye indirimbo ariko ntabwo wumva. Gusa manza wemye ngo umugoza wanjye wari okay basi mugi turekera. Ndamukunda bambwiye ngo nazafashe umwanzuro narawufashe mbutisha abakobwa benshi mbona abambona ntashaka kubona mbona ari we mukobwa umbereye ukwiye kumbera umugore. Mugi twe turi abakobwa. Umukobwa kandi uzabona sheri wawe ni mwiza. Ntabwo kutagukunda ari ukuri mubi, uri mwiza ariko ntabwo uri uwanjye. Sauda niwe sheri wanjye. Ibyo uvuga ngo nakubitwa ngo nana niyo napfa. Mugi twarakuranye ariko. Soso, meze ute? Meze neza. Mugisha, wakumvise Soso ko ibintu ari kukubwira kandi ari byo. Watwumvise? Ikiganiro cyanyu ko cyatangiye cyose nacyumvise. Hanyuma niba wacyumvishe ufashe umwongerere yari kuzongera kwitambika mu nzira ageze ahangaha araje kureba. Uretse mubwire niba wanyumvishe ubwo nawe ari kumva amenye ko nafashwe. Nambaye ipingu mu mutima wanjye ry'urukundo nkunda Sauda ntabwo nakumbuye kandi iryo pingu ntabwo umuntu warifungura. Soso kwanga aragukunda kandi noneho akarusho nanjye ndagukunda nka mushiki wawe. Soso wambabariye Mugisha. Twarareranywe ariko ntitwabana. Umva neza twarakuranye ariko ntabwo twabyarana. Uri kunyumva? Ntabwo nurongorwa nzagutwerera. Umva reka mvuge ikintu kimwe. Nanjye nindongora uzantwerere, nutabikora azaba nta yandi mahitamo. Ntabwo nzakurenganya, sinzanakurakarira, sibyo? Sinzakwibazaho ariko nzishimira kubona ufite umuhungu ugukunda. Ubu koko ntacyo ubona. Nzishimira kubona imyaka tumaranye. Kambwira uri kwitesha Soso ugakurikira uriya mukobwa kandi uzabyicuza. Genda mva nk'uburiya mushiki wawe. Ugendere ngende wanze uretse hagarara hano. Uriya mukobwa ni iki kuri njye? Bivuga neza kandi mu cyubahiro cyabyo. Ni iki kuri njye? Sibyo se kugira ababyeyi babicanye ikindi ni ko twiganye ko ntabwo wabonaga ko ngukunda rwose. Sawa. Chérie, akugira apfe. Reka reka. Wongeye kumfatanya nabi se? Wowe ndi kumwe nawe, nta kintu cyantandukanya nawe uko cyaza kimeze kose. Ubimenye, ubyumve, ubyicarane mu mutwe wawe, ubimenye ni njye nawe, ni njye Imana, ni wowe Imana yandemeye. Ibindi muri kumbwira sinshaka kubyumva, uzi ko umaze kunyaza ubwonko, nawe ugiye kumfatanya nawe kweli? Chérie, ndagukunda. Mfasha rero, mfasha unyorohereze. Rwo kwirinda no kukurinda. Mfasha unyorohereze. Njye napfa ku bwawe, niba wowe utakwemera kumpfira nta kibazo, ubwo nabyo bimbwire. Bimbwire. Kese nshaka kubona ubabaye. Chérie, wapfa kubona. Subiza. Subiza ko napfa ku bwawe. Urabizi kasho, nawe no kubavugira nawe. Natashye imbabazi. Birumvikana, nanjye nagize ubwoba kiriya gihe pe. Uretse ko nanze kurwana nawe. Uretse ko ntacyo abona. Ababyeyi bawe bakatiwe burundu kubera kwica. Ruriya niwe databukwe. Naramwubakiye. Si uko yandushije imbaraga. Ariko ntabwo narwana ahantu ndi gushaka umugeni. Ndagira ngo nimbe bwa mbere ntabwo nzongera gusubiramo. Aka kanya ibyo twanyuzemo ni byinshi pe, kugira ngo uranabizi. Ntabwo waba ugiye kunanirwa ku munota wa nyuma. Gusa nicyo nagusezeranya kano kanya, ngende ukunda kandi nta kintu cyatandukanya, nzakora buri kimwe cyose kugira ngo njye nawe tugere ku ntsinzi. Ndi kwitegura kugira ngo ubwire umuryango, ndabizi ko bazadushyigikira, usibye musaza wanjye uba wisazasaza, reka nawe ndabizi ko azemera. Kandi nawe amaze kunanirwa ngira ngo. Hari igihe umuryango wawe nawe utazanyemera.